Impanuka ikomeye cyane yabereye mu Gisiza mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba mu Rwanda. Ni impanuka rero y'imodoka mu bwoko bwa Vox yavaga i Bukavu yerekeza i Goma. Biravuga ko abagenzi bagera kuri 7 n'umushoferi bari bayirimo bose bakomeretse bikabije cyane, ndetse akaba ari ubwoba ko bashobora kugira n'abaza kwitaba Imana, bakaba rero bihutanywe mu bitaro bya Murunda nk'uko amakuru ari kutugera bivuga. Abantu batandukanye bagize icyo bavuga kuri impanuka, bagize ati ni gute uva Bukavu ujya Goma then ugaca irutsiro? Undi ateze koko ushobora kuva i Bukavu ukajya Goma uciye irutsiro? Ati ivuye yerekeza he? Ati need more clarifications. Ati pole sana usibye no kwiruka tumuhanda ufite inkuta nyinshi cyane. Ati pole ano frère congolais. Ati abor. Undi agize wasanga ari ukutamenyera imihanda myiza iyo mu Rwanda. Ati inkuru ntabwo yuzuye neza. Ati imodoka rero zigenda ati umuvuduko uri hejuru cyane uko byagenda kose. Ati ni umuvuduko ukabije ni wateye impanuka. Undi ati Imana ibakize. Ati borohereze cyane kabisa. Ati abo bakomeretse. Hanyuma rero akaba rero ari impanuka abantu benshi bakomeje kugenda bagarukaho ni imodoka yo mu bwoko bwa Vox, ariko bigaragara ko abantu bose barindwi bari bayirimo. Bamwe bakanibaza ati se imodoka ifite ubushobozi bwo kuba yatwara abantu bagera kuri 7 ati cyangwa n'ubundi yari ipakiye mu buryo butemewe n'amategeko, cyangwa se bakaba bakoresheje umuvuduko ukabije cyane byo byateye impanuka. Iyi modoka rebe mu yabereye muri aka karere ka Rutsiro ni mu ntara y'Uburengerazuba mu gihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwanenze bikomeye cyane Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye watangaje ko abaryamana bahuje ibitsina bakwiye guterwa amabuye. Aya magambo Ndayishimiye yayavuze ku itariki 29/23 ubwo umunyamakuru yari amaze kumubaza niba Burundi buzemera kurinda uburenganzira bw'abana bahuje ibitsina, cyangwa se kugira ngo rero ibihugu bikomeye cyane bikomeze bimuhe inkunga. Uyu mukuru w'igihugu yagize ati bayitwime. Ati bayitwime iki ni kiri ikibazo mu Burundi? Ati ngiye ku bwanje mbanekereza ko bene abo bantu tubabonye mu Burundi. Ati babakwiye kubajyana muri stade. Ati bakabatera amabuye. Ati kandi nta cyaba bakoze. Ati ni biterasoni ibyo bakora. Umuvugizi w'ibiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bishinzwe banyine mahanga witwa Matthew Miller kuri wa 5/24 yatangaje ko igihugu cye cyababajwe bikomeye cyane amagambo ya Perezida Ndayishimiye yibasira bamwe mu Barundi. Matthew yagize ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitewe ikibazo gikomeye cyane amagambo ya Perezida Ndayishimiye yibasira bamwe mu Barundi. Ati bari n'abanyantege nke. Ati mu by'ukuri ati abasigajwe inyuma. Ati turasaba kandi abayobozi bose bo mu Burundi ati kubaha agaciro ndetse n'uburenganzira ati burimo gutanga butabera mu buryo bungana muri sosiyete yose y'Abarundi. Uyu muvugizi yasobanuye ko mu gihe Burundi bwakurikiza uburenganzira bwa muntu cyangwa se bwa buri mu Burundi, ati byazamura iterambere ry'ubukungu bw'iki gihugu naryo rikazamura urwego rw'imibereho rwa buri munsi cyangwa se rw'abantu bose. Amagambo Ndayishimiye kandi yateye ubwoba abaryamana bahuje ibitsina baba mu Burundi rwihishwa, aba bakabahuriye umuryango bise Muco baramya ko ni bamenyekana bazajya kugirirwa nabi ati kuko mukuru igihugu asa no uwabahururije. Bagize impungenge zikomeye cyane nyuma y'ijambo ry'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Uti hari abanyarwanda babaye ibigwari. Ati sibyo tubashakaho, ni Lieutenant Colonel Simon Kabera akaba ari umuvugizi wungirije mu ngabo z'u Rwanda. Lieutenant Colonel Simon Kabera yavuze ko mu myaka yatambutse hari abanyarwanda babaye ibigwari bajyana igihugu mu icuraburindi, ariko nanone nyuma haza abandi b'intwari. Ati baracyitangira bivuye mu mahitamo yabo. Lieutenant Colonel Simon Kabera yagaragaje ko aya mahitamo ariyo yifuzwa mu rubyiruko, arusaba guharanira gusigasira ubutwari mwarazwe. Yavuze ko u Rwanda rwavuye mu mbaraga z'abari bafite imyaka ingana nk'iyo benshi mu rwo rubyiruko bafite uyu munsi, none bityo nabo rero ngo bagomba gukoresha uburyo bafite bakuzuza inshingano bahawe zo guharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ubu ni ubutumwa yatanze ku itariki ya 5/24 muri stade y'ishuri rya EPRC Kicukiro, ahari ari kubera igikorwa cyo gutangiza ihuriro ry'urubyiruko mu mujyi wa Kigali, Kigali Youth Festival, ku nshuro yaryo ya kabiri. Ni gahunda yari yahurije hamwe urubyiruko rwibumbiye mu makoperative y'ingeri zitandukanye, yitabiriwe na Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Abdallah Utuma Twishima, umuvugizi wungirije w'ingabo z'u Rwanda Lieutenant Colonel Simon Kabera, Meya w'umujyi wa Kigali Dusenga Umuremyi Samuel, ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ndetse n'abandi. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka iragira iti ubutwari mu rubyiruko agaciro kacu. Ubutumwa yagejeje ku bari aho
umuvugizi wungirije w'ingabo z'u Rwanda Lt Col Simon Kabera yabwiye ababyeyi n'abayobozi ko bafite inshingano zikomeye cyane zo kwigisha abana babo amateka y'igihugu cy'u Rwanda gukunda igihugu ndetse no kwitanga ndetse n'ibindi byose byagirira abanyarwanda akamaro. Yagize ati bamwe twazanye ati basigaye mu misozi itandukanye icyo ni ikiguzi cyatanzwe kugira ngo rero wowe wicaye hano ati twe turaha ati tubahe tubashe kubaho kandi neza ati tugomba kwigisha abana bacu uko batekereza uko babana n'abandi no kuba intwari z'iki gihugu ati byose tukabikora tugamije ko habaho ubumwe bw'abanyarwanda kuko nizo mbaraga zacu. Iyi gahunda yatangijwe muri 2023 itangizwa n'inzego zinyuranye zirimo n'umujyi wa Kigali hagamijwe guhuriza hamwe urubyiruko rw'ingenzi zitandukanye kugira ngo rwigishwe amateka y'igihugu n'ubutwari bw'abarubanjije kugira ngo rero rubyubakireho ahazaza harwo n'ay'igihugu cyarwo no kuvuga u Rwanda. Nsengiyumva Vincent ni umwe mu rubyiruko rwari rwitabiriye igikorwa yavuze ko ubu igihugu kimeze neza kuko hari ababigizemo uruhare bityo abifata nk'inshingano ze kuba yakomeza gukora ashyizeho umwete akazubakamo abana be ubushobozi bwo kuzakorera igihugu ibyo we atagikoreye. Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr Abdallah Tuma Twishima yashimiye Perezida Paul Kagame n'inkotanyi muri rusange kuba baritanze kugira ngo rero ababayeho uyu munsi babeho ati mu mudendezo wari warabuze mu myaka yo hambere aho igihugu cyari kiyobowe n'abayobozi babaswe n'ivangura ati rubyiruko rwacu tubashimiye kwitabira ibikorwa nk'ibi ati biba bigamije iterambere ryanyu muri rusange turateganya kuzagira ibikorwa byinshi cyane muri uyu mwaka ati aho tuzagenda dusangizanya amahirwe ahari mu bucuruzi uko abantu bashora imari n'ibindi twiteguye kandi gufatanya ati muri byinshi muri uyu mwaka. Iyi gahunda y'insangano y'urubyiruko mu mujyi wa Kigali imara ukwezi aho muri uyu mwaka izasozwa ku itariki 31 Mutarama 2024 yitezwe ko izahuriza hamwe urubyiruko rwo mu turere twa Kigali rugakora ibikorwa bitandukanye birimo kwiga amateka ibiganiro imyidagaduro n'ibindi binyuranye akaba rero ariko gahunda azifashe. Mwendi makuru Masisi Shanga abaturage barimo guhungira muri Sud de Kivu kubera wazarendo zasubiranyemo n'abaturage bo midugudu ine yo mu duce twa Mufuni Shanga muri territoire ya Masisi amajyaruguru ya Kivu barimo guhunga umusubirizo bahunga mirwano ikomeje guhuza imitwe ibiri ya wazarendo nkuko amakuru aturuka mu rasirazuba bwa Congo avuga by'umwihariko ayatangajwe na Media Congo ngo aba bantu bimuwe berekeje ikarehe muri Kivu yepfo. Makuru amwe avuga ko iyi mirwano yahuje imitwe itwara gisirikare ibarizwa mu ihuriro ry'abanyekongo rizwi nka UPCRN ndetse n'ihuriro rya EPCRS yose yibumbiye muri wazarenda. Makuru avuga ko rero aya makimbirane yatangiye kuri wa kane akomeza kugeza kwa gatanu muri iyi midugudu ari nabyo rero benshi cyane batangiye guhunga. Ni Kongo rero navuga ko umutekano utifashe neza aho M23 yaje kubura imirwano kubera ko Kongo itigeze yubahiriza amasezerano bagiranye bize gutuma rero n'indi mitwe itandukanye nayo ifata intwaro ijya ku rugamba. Ariko ku rundi ruhande nuko wazarendo ndetse n'umutwe nka FDLR biganjemo abasizi bakoze genocide yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda nabo bahabukiraka n'igihugu cya Kongo by'umwihariko Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo cyo kubafasha guhashya umutwe wa M23.